Imizabibu, ibitoki. Aha dore ko rero nk'ibisonga muri raporo baduhaye aribo babaye aba mbere muri iyi ntara ya Kananira. Urumva ko rero byari ngombwa ko baza biyereka. Urabona ko ari ibintu bimeze neza, bimeze neza. Aha ibigori bireze, muramenye udakuka amenyo kandi ibigori byeze. Ni umugisha rero dufite, ni umugisha dufite. Mutamuke muze ahangaha, muzenguruke rwose muze ahangaha. Hagati aho rero ndabona intumwa ya Firidi nayo rwose irimo ifata amafoto, hanyuma afite ubwatsi bw'inka mu rubingo. Rero narwo ni urw'agaciro kenshi. Bavandimwe rwose, mutambuke neza. Ha nta wambaye, bavandimwe, na certificat yabo. Banyakarara rero, urabona certificat yabo rwose, bavandimwe. Ibintu bimeze neza, bimeze neza. Ngaho nimubahe amashyi.